ngo naya masekurume manije kuyogosha mani zayogosha umafavure mwashyizeho yo kubeshya beshya y'ubusambanyi bukomeye manije kogosha yo mafavore bantu bishyizeho manije kogosha izo direde izo mayo madirede murara musutse mwabagore mwana ndetse n'abandi manije kubyogosha mani tanzu rwembe rushya rwo kugira ngo ibogosha ariko ntaga yo mahora rikaje ahubwo abeshi bari batunza amahuri agiye kumenagurika boze nayo mpamvu umuntu kubaye mwishe mu bantu bantu benshi bagiye kumenya neza kumwuka w'ibinyoma urangiye isi zacura umwijima nujya kurwanya ndakwereka ku isi yacuze umwijima irimo amarira menshi y'abantu bakijwe n'abadakijijwe abantu bose bari gupfa rumwe ndagira ngo mubwire ngo rero byari bikwiriye ko abantu muhindukira mugahindukirira Imana bitabaye iby'urwo urusyo rurabaseye umugosoje aje kugosora keretse ikinyoma gusa mugendeyemo mu madini mubeshya abantu agakiza nde namwe ubwanyu ntimwigeze mukizwa ntimwakijijwe ntimwigeze mukebwa biravuze ngo abantu benshi mwabayobereje mu myuka mibi muno murabereka ngo muko mufite ibiganza bishyushye ngo ibiganza ngo ngwino ngo nkukorere deliverance ngo umubiri ku mubiri ngo ibiki n'ibiki n'ibiki ibyo uvuga nawe ubwawe ni amadayimoni yirari yakuzuye niyo yigeze kugera mu murwa umwe wa Yerusalemu yahasize ari amatongo ndagira ngo mbabwire ngo sugeze gutembera i Yerusalemu ngo asanga icyari inzu y'Imana cyarahindutse igwa isoko ndetse ahantu mu bambuzi ahantu bacururizaga inzu y'Imana ihinduka ubucuruzi ujye mu nsengero nyinshi habonetsemo ubucuruzi n'amazu y'ubucuruzi ariko ayobesha abantu ngo ni gusenga Imana murabeshye ndura umupagana ubwo umupagana arahindura umukristo birasobanura ko agakiza muvuga ntako muzi kigisha abantu ngo ni musuka inweri ngo ni musuka imisatsi ngo abandi ngo ni mwoyoza inzara ngo muzigire nk'izi bishuhe ngo nibwo muzajya mu ijuru ngo Imana ngo ntakipfana n'iyo myambaro ariko barakubeshye ntabwo uzambara ubusa ngo utahe ubwami bw'Imana nta rukundo ruri mu madini nta rukundo ruri mu matorero nta rukundo ruri mu nta mbega abantu bamaze gupfa barapfuye mu mwuka abantu bari kugenda ari intumbi abantu bari kugenda ari imibiri gusa mwuka wera yarapfuye abantu benshi bapfushije umwana nk'uko yarutse Sodomu ni Gomora abantu benshi bagiye gukabya gukora ibya ndetse ni umukwe n'Imana iri kweza umugeni ndagira ngo mbabwire ngo abantu benshi bagiye kumenya Imana ibabaza bamenya Imana y'inyembabazi ariko benshi bagiye kuyibona ari inyama igiye gukubita ibabaye ndagira ngo mbabwire ngo abantu muhindura uburyo musenga ibyabashukaga Imana ibivanyeho byajyaga bisuka abantu yewe Imana itanze umuriro benshi bagiye kubura abantu babatakira kubera yuko abantu bayobeye mu bidini bayobeye mu bintu bidafite umumaro cyakora bazabwirwa imigisha n'abashumba n'abapiasteri biyimitse ibintu byinshi bigiye guhindagurika amazu menshi amabotike menshi arahiye abantu benshi bagiye kubu amaduka barayabuze bayaburiye muri byinshi abantu benshi azarira abantu benshi azaganya abantu benshi bahuye n'ikibazo abantu baramba ubusa mu nsengero abantu barimo baragenda nk'amadayimoni baragenda nka za mayibobo mu nsengero baragendera mwuka w'umayibobo barimo baragenda mwuka wa za maraya abantu baragenda mwuka w'ubutinganyi ariko ibyo byose Imana ije kubishyiraho iherezo niko yantumye Imana yambwiye ngo igiye gukuraho umwuka w'ubusarigoma Imana ije kugendana n'abera Imana ije gukorana n'abera kandi abera ya nongeye kugusuza kandi ngushimira mu izina rya Yesu amahoro y'Imana bane nawe we bitameze neza Imana iguhe kukomera ndetse no kuba mu Mana neza nawe uhura n'ibikomeye umuririmbyi ararimbyi aravuga ngo nuhura n'amakuba akomeye jya wizera Yesu kuko ari we murengezi mwiza ari we ugukomeza ni ukomeza amavi atentebutse ajya yunga imbaraga mu muntu wabuze imbaraga kandi asubiza intege mu bugingo asubiza uwo ari we wese mu cyiciro cye bitewe n'uko aba mu nzu y'Imana mu nzu y'Imana rero niho habonekera amahoro mu nzu y'Imana niho habonekera ibyishimo mu nzu y'Imana niho habonekera umunezero ndetse mu murimo w'Imana niho umwami wacu Yesu atabarira abi ubwoko bwiwe akabasha kubwongerera imbaraga bukabasha kuba mu mwami neza ndetse bagahagararana n'Imana nukuvuga ngo uyu munsi rero
turongera gusuza abantu bose bari mu Rwanda, Tanzania, Kenya ndetse na ni Burundi, Uganda ndetse na Kenya na handi, bihugu byose duturanye Mozambique na Zambia, ahangaha tuzamutse gato mu Bufaransa tugahita tugera mu Bubiligi, n'ahandi hose tugenda dukurikiranwa ku mbuga zitandukanye za YouTube, kuko Imana yagize neza yagura umurimo wayo mu bihugu byose, itanga konegisiyo kugira ngo ari wese atazagira icyo yireguza. Turashimira Kristo wabambwe ku musaraba rero, kuko wowe ujye udukurikira, hari abadukunda benshi, ndetse ntashidikanya yuko muri inshuti za kadasohoka, buriya bisobanura umuntu ugukunda akagukunda no mu bigeragezo ndetse no mu byo wahuye nabyo byose. Kuko uyu munsi ndagenda mbona byinshi ku mbuga zitandukanye, impfu nyinshi zitandukanye, abantu benshi bari kuvanwa mu mubiri, ariko nkongera nkabona n'abandi bantu barushijeho gukabya gukora ibibi ibyaha. Ariko mbanje gusuza n'abantu bari mu Canada, muzenda gusuje mu izina rya Yesu, ndabizura dukurikirana kandi uradukunda cyane, tugasuhuza ndetse n'abantu bose bari muri Amerika yose, ari abakunzi bacu ndetse n'abatwanga benshi. Kuko Yesu yaravuze ngo na abantu nibabanga, ntimuzagire ngo nimwe mwanzwe mwenyine, ahubwo haba hakiri umuntu, nukuvuga ngo nanjye baranyanze. Umuntu rero wanze Yesu ntiyabura kwanga karosi avuka mu muryango usuzuguritse. Bivuze yuko burya kunyanga kwawe niko kujya kuntera imbaraga zo kugira ngo buriya nta muntu buriya umwanzi, n'uyu mubiri twambaye n'umwanzi ujya kundwanya. Ndakwereka ko haleluya akoreye Imana bigera ku rugero rwo kumva yuko ahindutse igikoresho cy'Imana. Bisobanuye ko ubuzima umuntu arimo iyo tucyambaye uyu mubiri tuba dufite intwaro zikomeye. Yesu yavuze ku ntwaro, avuga ku ntwaro ikomeye ni iy'agakiza. Tukamenya imbaraga z'Imana ziba muri twe, iyidutuyemo n'Imana nyamana, Imana idutuyemo n'Imana gira neza. Niyo mpamvu wowe ukunda kubana natwe kuri Carlos TV, ndakwibutsa gukora subscribe, share ndetse na comment, ukandika rwose n'ushaka udutuke, uvuge ko turi abarozi, uvuge ko turi abicanyi, uvuge ko turi abagabo, ikiri cyo cyose ushaka cyangwa se ushima Imana uvuge ngo mwami ndagushimiye kuko wagiriye neza ubwoko bwawe ukaduha abigisha b'ijambo ry'Imana. Nubwo koko ashobora kuboneka igikomeye, haracyari ibyiringiro ko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka, haracyari ibyiringiro kuko ubabaye, wowe uhura n'ibibazo, uhura n'intambara, wowe uhura n'amakuba, wowe uhura n'abanzi benshi, wowe uhura n'ibigeragezo byinshi, haracyari ibyiringiro yuko ejo hawe hazaza Imana yahindura ubuzima, ubuzima bugahinduka. Niyihindura imitima, niyihindura ubugingo, niyihindura abantu bose bagahindukira kuyikorera, ni Imana ishimwa n'isi yose, naho twayigaya bamwe bitewe n'ibigeragezo duhura nabyo, kuko iyo umuntu ari mu kigeragezo akenshi bikunda kumusunikira kuyivaho. Ngeze guhimba indirimbo ivuga ngo abantu bagendana umubabaro ukomeye, ngo ariko iyo bahuye na Yesu bagira umunezero. Ushobora kugira umubabaro ukomeye bitewe na famiye uvukamo, bitewe n'umuryango uvamo, bitewe n'aho utuye, bitewe n'akagari utuyemo n'umurenge utuyemo, abantu bashobora kutakwitaho. Ariko Imana ishimwe kuko abantu badutaye n'Imana idusanga. Vuga ngo amen. Aho abantu badusize Imana iradutoragura. Niyo mpamvu utawigeze kufashwa araririmba, aririmba indirimbo nziza, aravuga ngo umwanzi agucira urwobo, ariko ni wista umwanzi yamara kugucira urwobo Imana ikagucira kanzu. Uvuze ngo umwanzi ashobora kugucukurira urwobo rwo kugutamo, ariko Imana ikagucukurira cyangwa se ikaguha aho guhungira. Niyo mpamvu ijye kubwira ngo mwana wanjye nzaguhisha ku kantu gato, bivuze ngo akantu gato gusa, kukurokora, kukurokora kw'Imana ikurokorera mu busa. Niyo mpamvu umuntu wamenye Imana kenshi, ubu turimo abakristo turitegura kugira ngo tujye muri Pentecote. Pentecote twibutse iki? Gucungurwa kwacu
akatwibukiza igihe cya Yesu yajyanwaga mu ijuru yongera kugabira intumwa umwuka wera aribwo umwuka w'Imana arabwe ajya gusubira mu ijuru yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nabwo mbasize mwenyine sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzaboherereza umufasha bivuze ngo uyu munsi turimo turitegureje undi ku cyumweru kwiziza Pentecote twibutsa umunezero umusa intumwa zongeye kugiraho imbaraga umunsi bihibagiwe agahinda hakaboneka ibyishimo ndashima Imana kuko abera bayirimira bacyura mbere ya Pentecote bivuze ngo iri kubuzuza umwuka wera bagapfa bari mu mwuka abantu muri uyu muntu uri mu mwuka barambana n'Imana kandi abana n'Imana ariko umuntu uri mu mubiri abana kure y'Imana niyo mpamvu uzasanga umuntu uri mu mubiri akunda kuyoborwa n'umubiri cyane anabashe kumenya igihe cy'Imana Yakimana ni giye gikomeye rero. Imana ishimwe nshuti yange w'unkurikiye tugiye kuganira amagambo akomeye kandi akureba uri we wese ubu umupagano mu Kristo kuko iminsi tubamo ni iminsi Imana iguhaye kongera kugira ngo wongere ugarukire Imana. Garukira Imana nshuti yange kuko igiye kiragwe kandi kirakomeye ubwo uwo ari we wese agiye kubazwa maraso ye. Soli wita la boni eremboni eka wista la la soe dry ibire shoboka ko wagira amahirwe yo kongera kugarukira Imana wagira amahirwe yo kongera kugarukira Uwiteka kuko nugarukira Imana birashoboka ko Imana ishobora nayo kukugarukira uyu munsi ari ibihe bikomeye ari abantu benshi bari kugendana ikintu bita ibyaha byo mu mitima niyo mpamvu abantu bafite ibyaha byo mu mitima niyo mpamvu bari kugenda n'umukristo ufite Kristo ntabwo bakimubona nk'umukristo ahubwo bakubona nk'umupagani wapfuye warangiye uzasanga kenshi bandika amakomantere asenya kugira ngo basenye abo bose bagifite izina rya Yesu cyangwa se bakirivuga neza Yesu yongera twibutse imbaraga za mwuka wera Yesu amaze kugera mu isi cyangwa se yongeye kugaruka agaruriye intumwa ikizere ndabyibuka ajya gufatwa yabwiye abigishwa bamwe ngo tujye Yerusalemu arabwira ngo niho ubwami cyangwa se niho byose bigiye kurangirira Petero amubwira ati nyakuba wa Yesu turakuzura umugabo aramubwira ngo dore fite inkota aramubwira ngo intambara mu rwana ntabwo ari iy'umubiri ahubwo intambara mu rwana ni iy'umwuka birasobanutse ko umuntu ashobora kurwara intambara y'umwuka warwana nawe kuko amuzi ariko kongera akarwana intambara y'umubiri bitewe n'uko ashobora kuba ari intambara runaka Yesu arabwira ngo ntabwo ari intambara y'umubiri aramubwira ngo dore dufite inkota twebwe turi abanyenkota aramubwira ngo iyi ntambara ni iy'umwuka abiramutse ari iy'umubiri nahamagara rejo mu ijuru witeka Imana kama ubutabazi cyangwa se data aleluya anawistai akama ubutabazi narangiza aba bose mu kanya gato naba mbarangije none Petero abona iyo nkota aramubwira ngo Petero akimara kubona igitero giteye Yesu yabashije gucugutwa bisobanura ngo kurwana k'umubiri kurama igihe gito amaze guca umwe mu basirikare ugutwi Yesu aragutora komeka bivuga ngo Yesu ni umunyembabazi naho twe tutagira imbabazi umwana w'umuntu nakubeshye zakubwira ko kugifite imbabazi ariko mu kinyarwanda biravuze ngo ngurusha nyina w'umwana imbabazi ngo abashaka kumuta cyangwa kumurya ndagira ngo ngusobanurire amagambo akomeye muri uyu munsi abantu benshi bari kugendana ishusho yuko bari ariko bamaze kubinumba kera arapfuye byararangiye so lago bista stire birifai gre ntabwo bireba agakiza nibireba impano nibireba ubuhanuzi nta nubwo bireba iyerekwa ndetse n'urusengero rwiza ushobora kuba ufite kuko ushobora gutunga urusengero rujyamo abantu ibihumbi ijana ariko udafite umukristo n'umwe ahubwo uri umupagani rwimbyi ari na ujya gukorana n'imbaraga za masatanike dufite abantu benshi bari gukorana na masatani ariko aya masatani abaha ubushobozi bwo kugira ngo bitwe ko ari abakozi b'Imana iyo tugeze aha ngaha benshi baraturwanya kuko uwo ari we wese ngo uri mu mwijima ni wabasha kumubwira ngo garuka mu mucyo bibiliya ivuga ngo ngwino umurikirwe n'umucyo wa kristo kuko yesu niwe utumurikira umuririmbyi araririmba aravuga ngo yesu niwe mucyo wanjye amurikira inzira ngo nemera intege nke zanjye kandi nemera ko andengera aravuga ngo amurikira inzira nuko ngo ntabwo wamurikirwa utazi uko umurikira uri we uwo ari we
ndetse ni wamurikirwa utaramenya kuri mu mwijima bivuze ngo umuntu uri mu mwijima ntabwo agendera mu mucyo kuko akenshi umucyo nta umenye aguma mu mwijima we niyo mpamvu abantu benshi bari mu mwijima bari kugendana n'umwijima no musi biragoye kugira ngo ubwire umuntu wayobye ngumubwire ngo garuka mu nzira akenshi iyo mugaruye mu nzira agufata nk'umwanzi akagufata nk'umubi ndetse ashaka kukwereka yuko utamurusha imbaraga ariko ndagira ngo ngutangarize itangazo ngo Yesu yaje kugarura intama zazimiye ariko uyu munsi abungeri dufite barazizimiza ahubwo ni ari ikomeye barayigusha bayisubiza inyuma bakayirimbura kugira ngo itongera gukorera Yesu cyangwa se kumukurikira. Bivuze ngo gukurikira Yesu ijambo ry'Imana ravuga ngo gukurikira Yesu nibyoroye. Hari amagambo Yesu yavuze akomeye ukuvuga ngo impamvu kumukurikira bitoroshye nuko bigusaba kwiyanga kandi ukangwa n'abantu. Bivuze ngo niba ukorera Imana neza ntawe uzagukunda uzakundwa n'abakeya n'abakiyobye nkawe ariko nugera mu nzira yo kugororoka cyangwa se gushaka gukundwa n'abantu uremera ugenda upfukama nk'uko babishaka. Biravuze ngo ikinyoma kigomba kuyobora kurenza ukuri. Sali witarabo Gustavo Haide. Umwuka wera bivuga gusobanukirwa ndetse kuyirohanya n'abantu kuko kesha umwuka guhishurira iby'abamaso y'abana atareba. Umwuka wera n'umufasha, umwuka wera n'umugabo, umwuka wera n'umuriro, umwuka wera n'amazi. Geranwa n'ibintu bikomeye. Bivuze ngo umwuka wera hageze icyari gikomeye gihinduka icyoroshye. Umwuka wera hageze amena burwayi bwari bwarananiranye akamena kanseri ndetse n'imbaraga zose watambutse umwuka wera n'umuyobozi ngo bivuga ngo ikintu cyose umwuka wera agezemo arakimena no mpamvu bivuze iki umuntu wese Yesu yagezeho abasha kwiyana agasenga agakurikira Yesu ijambo rikavuga ngo gukurikira Yesu ntibyoroshye ndabanza nkwereke ko Sawuli cyangwa se uwo bise Pawulo amaze kuburwa na Yesu ngo yaragendaga arenganya ubwoko bw'Imana ariko tuvuge ngo amena ali ariko amaze guhura na Yesu umunsi umwe gusa bahuye ngo aramwiyereka aramubwira ngo urinde wowe urinde ngo aramubwira ngo umva Pawulo Pawulo cyangwa se Sawuli Sawuli undenganyiriza iki Sawuli aramubwira ngo urinde ndenganya kuko aramaze kugira ihishurirwa aramubwira ngo ni Yesu Kristo umurenganyiriza ubwoko arangije aramubwira ngo nkore iki aramubwira ngo hinduka ko kanya ngo ahita uyihubuka yikubita hasi bisobanura ngo amavi yose azapfukamira Imana turi cyo cyose uzapfukamira Imana ntazi ibikomeye uzapfukamira Imana uzahura n'ibigeragezo uzapfukamira Imana hari ibintu byinshi bizatuma upfukamira Imana ubukene bushobora kugutera gupfukamira Imana kuba wari utunze bishobora gutuma upfukamira Imana byagushizeho uburwayi bushobora gutuma upfukamira Imana ibigeragezo byinshi ndetse n'ibisubizo byinshi bishobora gutuma uyipfukamira hari impamvu rero noneho ngo Pawulo akimara guhura na Yesu ayikubita hasi ako kanya ijisho rigira ikibazo noneho arangije aramubwira ngo noneho ni iki nakora aramubwira ngo genda wihane ubwirize ubutumwa bwiza usubira aho wagiye wicira abantu genda ubamenyeshe ubwami bwanjye Yesu ako kanya Pawulo witwaga Sawuli ahita ahindurirwa izina ahinduka umukristo ndetse ahita atangira kuba umuvuga butumwa abwiriza muri Efeso ahantu hose yagiye agirira nabi arenganyiriza ubwoko bw'Imana ahita ahindura idini kuko icyo yari mu katolike cyangwa se yari umuroma ahita ahinduka noneho umuntu w'umuyuda atangira gukorana n'abayuda bamwe babyangaga cyangwa se yagambaniraga biravuga ngo Yesu waje aramuhindura aguhindura ubwoko bwiwe kuko Yesu niwe ujya uhindura imitima tubanze dusome ijambo ry'Imana ku uyu munsi ndaganira n'abanyabwenge bakunda ijambo kandi bazi ijambo ry'Imana uyu munsi dufite ikibazo cyo kubana n'Imana ariko tuyivuga mu kanwa ariko tutayizi tukagendera ku muririmbyi yavuze ngo bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakora ikabihakana bivuze ngo abantu benshi bari kugenda bavuga Imana ariko imirimo bakora mbega igahakana Imana bivuze iki rero
abantu barimo baragendera ku mafaranga aho kugira kwiza abantu no kubwiriza agakiza k'Imana. Bundi agakiza niko gaduhesha ubugingo, ubugingo nabwo bukaduhesha Imana. Polasi were for sacolibi enoso andalawe ekotra dostiva labrai. Abantu benshi bashobora kukubyiga bitewe ndaza kukwereka. Pawulo amaze gukizwa ageze mu Efeso agira abantu atoza atoza agakiza arabatoza baratozwa abatoza agakiza gakomeye abereka kupfa kwa Yesu no kuzuka kwe abereka agakiza ndetse no kurokoka kwabera ni kujyanwa mu ijuru abereka itorero ndetse abereka n'abantu bazakorera Imana abereka umubabaro ndetse n'agahinda bazahura nabyo bivuze ngo iyo uri intumwa nziza ya Kristo unarenganirizwa ubutumwa bwiza. Kwa jesanga tukibaza ngo ninde uzemera kurenganizwa imbaraga cyangwa agakiza ka Yesu. Reka tubanze twiragize Imana ishobora byose. Urero urakirana kuri Imana ya Aburahamu, uri Imana ya Isaka na Yakobo. Seloweza boniko istawele boniyanse. Abakwizera abagukorera abagukurikira abo bose babaho basha n'ubushobozi bwo kwitwa abana bawe. Bivuze ngo ni ibiremwa byawe watoranije kuko bakwemeye neza bakakwemera nk'abana bawe ubushobozi n'uburinzi n'ubwenge ndetse no kunesha kwawe ibyo byose nibyo biganza ubwoko bwe kugira ngo abo bose bagukorera n'abagukurikira abantu babashe guhinduka baguhindukirire baba barokore nyabo kuko twese twakwitwa izina ry'uko turi abarokore ariko tukaba tutarokora ahubwo twica benshi bwoko bwawe burimo burarimburwa no kutagira ubwenge bukagendera mu myigishirize mibi ya Kayini na Abeli cyangwa se mu myigishirize ya Kayini ndetse n'abarimbura umurimo w'Imana bivuze ko abarokoka ari bakeya ariko abarimbuka ari benshi bivuze ngo niyo mpamvu wavuze ijambo rikoma abantu ntibabyibuka wowe wavuze ijambo rivuga ngo inzu yawe yahindutse mwirare cyangwa se ihindutse isenga ry'abambuzi bivuze ngo inzu yawe yagezemo abambuzi benshi kuko abantu benshi bagukoraga bahinduye inzira barimo baragukorera ikuzima gukorera uwiteka bahungiro rero wongera bahingukiriza umwuka wawe wera uyu munsi turitegura Pentecote kugira ngo mwami Yesu wongere urasuke umwuka wera abantu bahinduke bahindukire bagarukire wowe uwiteka ko ari ushoboye byose ndirukana kandi ndahagarika imbaraga z'ikuzimu mu izina rya Yesu ubutware bwose bw'umwijima ndabucyashye katika jina la Yesu urakoze Yesu nanjye imbaraga ngo uvugire kanwa kanjye ugahagaramo nkore cyushimu gikore tubisabye tumwinginga mu izina ryawe Yesu Kristo amen ya Imana ishimwe cyane. Reka tubanze twumve iri jwi kuko abantu benshi bafite ikintu gikomeye bari guhunga imana bariko bakayihungira ahantu abantu bashiriye urasi guhunga imana warangiza ukayihungira abantu bashiriye ibyiringiro twari dufite ni ku muntu umwe gusa ni Yesu wabambwe ku musaraba igorogota ariko se koko turacyafite abantu basenga turacyafite abigisha b'ijambo ry'Imana reka tubanze twumve ubu butumwa ariko kugira ngo umukozi w'Imana abwire umuntu amubwire ngo bagutanzeho ibihumbi 300 kugira ngo usare Imana rero nabyo irabikeneye ibyo bihumbi 300 nawe ugende ubishake ubizane kugira ngo Imana ibone imbaraga zo kurwanira ntusare Imana cyane kongera kubana kumpe Imana yampaye madebo muraho neza aho neza afite nakujyanga Imana ibone imbaraga zo 300 batanze ndagira ngo ubishake ubizane mu nzu y'Imana utange icyo gitambo gikura icyo abadayimoni kugira ngo Imana ikugire neza mu izina rya Yesu ugerageze uzane icyo gitambo ayo mafaranga 300 Imana irimo kugira ngo nayo ikurwanirire ibyo abapfumu babatanzeho. Ese koko birashoboka ko Imana ishobora kwaka umuntu amafaranga abarozi bamutanzeho? Ese Imana ishobora kwaka umuntu amafaranga na wadafite niyi? Ndagira ngo mbabwire ngo benshi muri kuyoborwa n'inda aho kuyoborwa n'ijambo ry'Imana
biravuze ngo mutangire ubuntu namwe mwahere ubuntu se ngo nusengera umuntu zamusengera ari nta kintu keneye kwa kenshi imana ukorera niba ari imana nyamana ishobora gukurokora ikawe na gutunga nje mfite ikibazo cy'abita bakozi b'imana ese niba usengera wese ngo imana iguhishuriye ko bamutanze amafaranga 300,000 kamem warangiza ukamwaka ayo mafaranga ngo nagenda yazanira imana ngo imukure icyo ibyo bitambo bamutanzeho iyo ni imana ishobora kuba yagurisha ubugingo bw'umuntu kugira ngo ikizuwo imujyane mu madeni ijye kwishyuza amafaranga koko ntabwo imana yishyuza amafaranga ahubwo ninda zanyu zabananiye mwaba yabigisha binda murangije mufata indamu mbi zimwe za zindi zatumye Kayini yica Abeli bivuze iki rero murimo murabeshya abakristo murababeshya agakiza nyamara namwe ntako mufite birasobanura ko Pentekoti turimo turirimba benshi nayo mufite muri munda gusa no gushaka kuba abantu bibimene bari hejuru ariko ari indamu mbi z'ubujura mufite birasobanutse ibi kugira ngo wigishe umukristo umwereke yo ko kurokoka ari ukugira ngo abone ari ukubanza kubona amafaranga ese koko iyi mana y'inkene ishobora kwaka umukene amafaranga iyo mana twaba twarayisenze ari imana cyangwa se bitandukaniye no kuba abantu basenganya bingi cyangwa gifare cyangwa se n'ibindi bigirwamana bitandukanye no kujya mu bapfumu niba udashobora gusenga imana isubiza ukabwira umukristo wawe ngo nazane amafaranga 300,000 imana imukize ese iyo mana y'inkene ishobora kukwiza tuziko imana yacu ari inyembaraga ifite byose mu maboko yayo ntabwo imana isaba ibiguzi kugira ngo irokore uwo kurokora ahubwo imana ikiza bo gukiza kuko yaje gukiza indushyi n'abanyamibabaro yaje guhamanya mubabaro byishimo bivuze ngo inezeza imitima yose ishobora kuba yaje kuyisanga bivuze ngo Yesu aruhura abarushye akura umubabaro mu bantu ndetse aruhura imitima irushye bivuze ngo ntabwo arushya abantu kugira ngo bajye kurira ndetse bajye mu marira bitewe no kugira ngo wigishe abantu ibyo rero muri kwigisha n'ibinyoma nibyo bitumye igihugu gihura n'ibibazo nibyo gitumye abantu bahisha amazu ubucuruzi bw'abantu burwishi buri gushya abantu barimo bahugiriye n'ibibazo n'amabanki bitewe n'inyigisho mbi z'ikuzimu abantu muzamuriye kwigisha ibinyoma aho kwigisha ukuri kwa Kristo Kristo ni ukuri bivuze ngo ntabwo akorana n'abanyabinyoma ahubwo akorera mu kuri ni wowe unkurikiye ndagira ngo nkubwire ngo hindukirira Kristo nawe bita ibyo urupfu rwo ruracyaza rurasatira benshi biravuze ngo abantu benshi bahindukirire Kristo umunsi umwe Imana imaze gufata Sawuli ahindura butumwa ahita atangira kwigisha Yesu nk'umwami n'umukiza amuvuga mu bigwi byose aravuga ngo niwe mwami w'abami agera igihe abwira abanyamahanga kwihana aravuga ngo nanjye narenganyuga ubwoko bw'Imana ariko Kristo nahuye nawe yambwiye ko ngomba kwezwa ndetse ngakizwa nkegera Kristo bivuga ngo ahinduka umuvuga butumwa mwiza bigera n'igihe avuga ngo maze kumera nk'ibisukwa ku gicani n'igihe umaze guhindura ububi niba wari mu bugahindukirira Yesu ariko uyu munsi ni gute umusambanyi yakwihana niba uri igisambo kirirwa gikamama abana amaturo n'amafaranga n'ibya cumi no kubwira abantu ko gutanga ibitambo no gukorerwa deliverance ari byo bya mbere kugira ngo baguhe ibyo ubona wiguramo amaveuti n'amarava meza kuba mu miturirwa ndetse no kugura ibibanza bihenze ugira ngo ibyo byose abari gupfa ntibari kubisiga hindura ubukuri wongera uvuga ukuri kwiza nawe Imana ije gukuraho igitereko kitabaza hacyo kandi Imana ije guhindura hari inzira nyinshi murimo muyobya mu bwoko bw'Imana muri kugendera mu myuka ya Kayini ndetse na Abeli uyu Abeli yakoreye Imana neza bigera ku rugero atambamo ibitambi Uwiteka arabyakira se ngo iyi si harimo abantu babiri uwa mbere ni umubu wa kabiri ni umuntu ukorera Imana mu bukuri ndetse no mu mwuka
uyu rero ukorera imana mukuri no mu mwuka nazemerwa ahubwo ibyo avuga bizarwanywa kugira ngo nawe ajye mu kinyoma akorere antikristo cyangwa se akorere abari abo mu muriminante asubira gusaba imbaraga ndi kubona abantu ngo bari gutunga abantu ibiganza ngo ni ibiganza by'ibishyushye abantu bakagwa ntabwo abantu kwemeza ntabwo imana yacu yaje kwemeza abantu kugira ngo byerekane ko ngo utunzwe ikiganza gwa ngo bigaragaza amadayimoni yari amurimo iyi ni inyigisho y'ikuzimu na amadayimoni muri kujya Nigeria mukajya gutora imbaraga cyangwa se Uganda izo mbaraga rero n'izimana ije kurwana nayo ndagira ngo mubwire ngo izi mbaraga z'ikuzimu nizo zibasha gukoza imana isoni eske niba umuntu ashobora kwitura hasi akagwira intebe ese izo mpfu ziri kuvayi naho mugenda mwangiza bitewe n'imyuka mibi barimo ibyo biri gutuma ngo ngaho muri kwiziza Pentecote. Pentecote bivuga iki? Ntabwo muzi icyo Pentecote ivuga. Ivuga ku mbega kucungurwa k'umwana w'umuntu. Igihe Yesu yagarukaga gutanga imbaraga yari yasize asezeranije abigishwa. Arabwira ngo simba size mwenyine nzaboherereza umufasha. Uwo mufasha nta wundi ni mwuka wera. Birasobanura ngo umwuka wera ni umugenzuzi, ni umuyobozi, ni umutware. Mwuka wera areza, mwuka wera ashinja ba cyangwa se ashobora kuba umushinja bitewe n'uwanze kwemerera Kristo guhinduka icyaremwe gishya mwuka wera yemeza umuntu iby'icyaha yemeza uwishe ko yishe yemeza umusambanyi ko yasambanye yemeza umugisambo ko ari igisambo niwo yasanze umwira mwemeza iramubwira ngo uri igisambo isanga inda yarahawe arangije yemerera Kristo aravuga ngo ngiye gukiza aba bantu akiza abamarayika b'Imana bituma muri uwo munsi bigaragara ko nyamara n'inda ishobora guhinduka ariko abantu aho kubahindurira muri Kristo murimo murajya kubaka amaturo nabo ubwabo badafite ni gute iyo mana mukorera itamenye umukene cyangwa ngo imenye umuntu ufite ayo mafaresike yayatungaho iyo mana isabiriza n'Imana uwiteka tuzi ese itandukaniye na Saro ngo ushobora kugenda kaka abana amafaranga ngo bafatire ibisambo iyo mana ntabwo ari Imana uwiteka mukorera iyi mana ireba umupfakazi yaravuze ngo ikunda abapfakazi n'imfubyi ni se w'imfubyi ikaba n'umugabo w'abapfakazi bivuze ngo ntiyakwambura umupfakazi amafaranga yari gutungana n'umuryango we birasobanutse ko Imana mukorera mutayizi iyi muvuga ntimuyizi muri ibiza mbega muri nka zanze ererezi zagiye mu izina rya Yesu umwe Pawulo avuga none abadayimoni babaciraho imyenda barababwira bati Kristo mu Yesu muvuga turamuzi ndetse na Pawulo turamuzi mwebwe muri kwigisha amagambo ya Kristo mwe muri bande arangije abadayimoni ngo baciraho imyenda barabakubita barabambura ndagira ngo mbabwire ngo Yesu mubeshya abantu ntawe mufite keretse ikinyoma gusa mugendeyemo mu madini mubeshya abantu agakiza nde namwe ubwanyu ntimwigeze mukizwa ntimwakijijwe ntimwigeze mukebwa biravuze ngo abantu benshi mwabayobereje mu myuka mibi muno murabereka ngo muko mufite ibiganza bishyushye ngo ibiganza ngo ngwino ngo nkukorere deliverance ngo umubiri ku mubiri ngo ibiki n'ibiki n'ibiki ibyo uvuga na ubwawe na amadayimoni yirari yakuzuye ni gute ushobora kwambura umugore utambitse utigeze umukwa ni gute ushobora kwegera umwana w'umukobwa ukajya kumukaba akabangura mukora deliverance icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa na ubwawe amadayimoni yarakuzuye ahubwo hago umyuka mibi urimo mushyiramo niyo mpamvu abantu benshi bari kugenda nk'abasazi kubera ibyo byago mwagiye mubika mu bantu yakarose mbabwiza na mikino kakanya mureke mukore niba mukorera imana koko bisobanuke ko mukorera imana dusomye ijambo ry'imana wenda twisomere ijambo ry'imana ndagira ngo mbabwire ngo ibi muri gukora imana ije kubihinyuza ije kubereka yuko ariyo yahamagaye ubwoko bwa dusome ibyakozwe n'intumwa mu bice byawo bibiri ku murongo wa mbere avuse ngo umunsi wa Pentecote usoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo aboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro icyo ni icya mbere ururimi rujya
ku muntu wese wo muri bo. Aha, kana yaravuze ngo bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga indimi. Batangira kuvuga indimi nk'uko umwuka abahaye kuzivuga. Kitonderwa ndahanga. Musa Pentecote soye bona la suigde bose eske ninde bu Kristo gihuje mutima na mugenzi we keretse kubeshyanya no kugomanwa no kube kugambanirana ndetse no kumva yuko umwe ari umwanzi wundi no kwangishanya bagenzi banyu ninde ugihuje umutima ngo bamwe ngo murasenga imisingo 20 ngo numwe ngo abandi ngo murasenga 40 ese urasenga Imana usenga urayizi eske ni Imana uwiteka uwiteka nyiringabo waremye ijuru n'isi tuzi biravuze ngo munsi wa Pentecote usoye bose bari hamwe bahuje umutima umuriro w'uwiteka urabatungura ngo batangira kuvuga izindi ndimi ngo nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga ndagira ngo nkubwire ngo nawe ubwa usiga urwanya mwene se uvuga ururimi ngo ni umudayimoni niba uri kwitiranya ururimi rw'Imana n'urwa Satani uri ikiremwa ki kuri umudayimoni uzabazimo wapfuye urimo wangisha Imana abantu ndagira ngo nkubwire ngo ibyo mukora byose byamaze kunukira Imana jambo ryavuze ngo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wari we wese wari uri aho ngaho mu icyo cyumba ndagira ngo nkubwire ngo ibimpamvu Imana ibabajwe n'ibi bantu barimo baragendana abandi ngo indimi zigabanije buri wese yavuzurwe n'undi wese avugurwe ndagira ngo ngutangarize itangazo rivuga ngo icyo ukora cyose n'icyo uri cyo cyose ntibizakubuza kugira ngo Imana igukure muri iyi si kuko wigiye wabaye muri iyi si ntiwigeze unezeza Imana wababaje Imana ndetse bituma n'ubwoko bw'Imana buzinukwa Imana niyo mpamvu Imana imanukiye kurimbura ndetse no gusenya je gukubita ndetse no kurimbura abantu benshi bagiye kuyibona Imana iyo yigeze kugera mu murwa umwe wa Yerusalemu yahasize ari amatongo ndagira ngo mbabwire ngo Yesu yigeze gutembera i Yerusalemu ngo asanga icyari inzu y'Imana cyarahindutse igwa isoko ndetse ahantu mu bambuzi ahantu bacururizaga inzu y'Imana ihinduka ubucuruzi ujye mu nsengero nyinshi habonetsemo ubucuruzi n'amazu y'ubucuruzi ariko ayobesha abantu ngo no gusenga Imana murabeshye gutatari ugucuruza wirirwa uzana abantu bavuga ngo basaze kandi ari ijambo ry'ibinyoma barimo bamamaza urimo urabeshya abantu ngo urashaka ngo kubivovo yasinga ibiki na ubwawe banza wikize muvuzi we banza wivure vura ibikomere ufite banza wivure vura muri urwayi ufite vura abo bawe b'umuryango wawe ubone uvura abandi na ubwawe ntubashije kwikiza ngo uraza gukiza abandi nguri bishop nguri apotere nguri ibyo bizina by'ibyubahiro mwihaye Imana ije kubihindura ubusa ndabizi bituvuga biba ntabwo byumvwa ariko mugiye kubona yuko Imana amaze kurakara ndetse no kubabara musi wa Pentecote usoye bose bari hamwe bwo kubahuje umutima muriro uramanukira umwuka wera araza ngo umwuka umeze nk'umuriro ubundi umwuka utwika ibyawe ugatwika ibicumuro uwo ari we wese wagezeho biramenyekana none abantu baraba bafite inzangano ngo arimo arahanura ahanura iki kuri guhanurira abadayimoni none abantu murafata abanyabinyoma mukabashyira ngo nibo banyakuri abanyakuri mukabagira abanyabinyoma kuko umwijima uganje umucyo kandi ni ibintu byinjijwe n'abayita abantu b'Imana biravuze kane ngo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi ngo nk'uko umwuka yabaye kuzivuga birasobanuye ko umuntu wese kuri Pentecote yujujwe indimi barababase baroko ninde bakibatiza mu mazi menshi ngo yuzuzwe indimi wahe kubera ubupagani n'ubusambanyi bamwe bajyana mu mazi bagenda ngo bagiye kubatizwa baraye mu maroja abandi baraye mu tubyinira abandi baraye mu bisopu ese uzuzuzwa umwuka wera gute kandi ari umwuka ni ibinyoma gusa muri kwisa mu bantu niyo mpamvu iyi si irimo igenda ihinduka ibyorezo ndetse n'ibiza biri kumara abantu benshi kubera abantu mwabeshya abantu agakiza mudafite mwabaye abaroma
nibe nabo wenda bakorera Imana yabagasenga dauri mwijuru bakayisenga nkuko babyigishijwe bakabisoma bakabigenda namo nkuko amasengesho yabagenda ariko urabeshya abantu ngo urakijijwe urabeshya abantu ngo uragendana n'Imana ngo urabeshya abantu ngo uragendana mu gakiza ngo agakiza ngo ijuru ry'Imana ngo uzari ngo tuzata uzajya he uzajya kwivuka iwanyu kuko Imana uvuga ntayo wigeze umenye birakwire ku bwoko bw'Imana buhindura inzira kugira ngo nabuzuzwe umwuka wera gatano vuze ngo muri Yerusalemu habaga abayuda babaturage babanyedini bari baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru uwo muriri ubaye abantu benshi baraterana batangazwa nuko umuntu wese wumyumvise babandi bavuga ururimi rw'iwabo kitonderwa umwuka wera iyo yaje kuvuga n'abapagani barabyumva umwuka wera iyo yaje kuvuga abantu barasobanukirwa buri wese ngo umwuka wera atangira kumushinja iby'ibyaha bye ni kangahe mucyuzuzwa mukiri mu nsengero ahubwo n'uwo mubonye yujujwe mutangira kujya kumukubitagura ishyi ngo naceceke ngo dayimoni ngo ni umuzimu bitewe n'iki ntimukimenye umwuka wera kuko umwuka wera yarabacitse yarigendeye kandi ko umwuka wera atura ahantu hera ntabwo umwuka wera atura mu byaha ntabwo umwuka wera atura mu bibi umwuka wera atura mu mukuri umwuka wera agendana n'ukuri umwuka wera n'ukuri umwuka wera agendana n'abantu nyabo ntabwo agendana n'ibisambo ntagendana n'abanyamashyari ntagendana n'ababibone ntabwo umwuka wera abana n'abapagani gasangura imura tukije izina ry'Imana ngo nawe uri umurokore ngo ni nka babarokore isubirire ku nzoga ugende usinywe kuko n'ubundi ahujya ntuwazi inzira Yesu yarabangwa inzira mujyamo murayizi vuga abakobwa batanu bapfa vuga n'abanyabwenge rero ngo batanu baboneje amatabaza yabo ngo kugera umukwaje ngo umukwa atinze batanu muri bo barahiwunikira bava mu mavuta ngo amatabaza arakama ngo umukora abatungura araza ndagira ngo mbabwire ngo Imana nizizabatungura nta muntu izateguza cyangwa se urupfu niruza ruzagutungura ntabwo ruzaguteguza icyama Imana ngo usaba lawera isibi usamenye igihe cyo kuza kumukwe nawe uboneza itabaza ryawe ngo batanu bumvise umukwaje ngo ahitaboneza amatabaza yabo bandi batanu ngo arahabwa ngo nimutudomekere mu muduhe ku mavuta yanyu bahita babwa ngo nimujye mu bahanduzi ari igihe kigiye kugera abantu bagumanye n'Imana aleluya banoti wisitalawezeabo niyabango abo bose babapinga bababwire nabo bajye mu bahanduzi bajye gushaka Imana yabo isoma iyo mana banze bababwire bati nimujye mu bahanduzi ngo batanu barabwira ngo nimujye mu bahanduzi mujye gushaka amavuta yanyu tabaza ry'ubugingo ni Kristo wabambwe ku musaraba igorogota ntiwabasha gukuza ibicumuro mu mitima y'abantu bayobye bantu barimo barayobya abantu bayobya intore z'Imana bafunze amarembo yo kwinjira n'abiyari barinjiye babahejeje mbi imbere abandi baheze inyuma nukwa ngo abantu benshi bafite ikibazo gatandatu bavuze ngo uwo muriri ubatungwe ndajya ngo mbabwire ngo aba banyedini b'abayuda batandukanye ngo bahise bumva ngo bavuga indimi z'iwabo buri wese atangira kwiyumva mundi umunyamasengesho nyawe ahageze biramenyekana hari abadayimoni baragenda hari imyuka mibi iragenda hari abasinzi bahindukira muri Kristo bagatangira kuvugira ururimi rumwe rwa Kristo Yesu ariko uyu munsi aho kugira ngo umukristo ahindure umupagana ubwo umupagana arahindura umukristo birasobanura ko agakiza muvuga ntako muzi kigisha abantu ngo nimusuke inweri ngo nimusuke imisatsi ngo abandi ngo nimwoyoze inzara ngo muzigire nk'iz'ibishuhe ngo nibwo muzajya mu ijuru ngo Imana ngo ntakipfana n'iyo myambaro ariko barakubeshye ntabwo uzambara ubusa ngo utahe ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana burera bazabujyamo barera niyo mpamvu ngo hahirwa abantu bambese amaraso imyenda yabo amakanzu yabo mu maraso ya mwana w'intama w'Imana birasobanura ko aba bose bababeshya ntabwo waba ufite umugore w'umupagani ngo ujye kwigisha abandi bagore gukizwa no kwezwa no kwambara neza kandi uwawe yarakunaniye nawe urahindurira ba bandi kugira ngo bagwe nkawe
kuko abantu benshi bishimira ikibi kibaye ku bandi, uba wumva niba waraguye wagusha n'abandi. Niyo mpamvu abantu benshi bari guhindura abantu mu bapagani aho guhindukira muri Kristo. Mpamvu bagakiza ka mbere gatandukanye na kubu nuko abubungubu bakunze isi cyane, bavuye mu mana neza barayivuyemo, barimo baragendera mu kidini ndetse n'irya soko Yesu yasenye ry'i Yerusalemu. Yigeze kugera hano mu rwara uri aravuga ngo Yerusalemu, Yerusalemu we wica abantu zugatera amabuye abagutumweho, ngo ni kamwe nashatse kukubundikira nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo ntunkundire. Aravuga ngo inzu yanyu muyisige wari umusaka, ngo ndabwira ko mutazambana kugera ubwo muzavuga ngo ayirwuje mu izina ry'Uwiteka. Uyu munsi birasohoye ngo ukwezi kuzahinduka amaraso, isi zacura umwijima. Nujya kurwanya ndakwereka ko isi yacuze umwijima, irimo amarira menshi y'abantu bakijwe n'abadakijijwe, abantu bose bari gupfa rumwe. Ndagira ngo mbwire ngo rero byari bikwiriye ko abantu muhindukira mugahindukirira Imana, bitabaye ibyo urwo urusyo rurabaseye. Umugosoje aje kugosora kandi azagosora inkumbi ndetse n'amasaka. Umunsi umwe abigishwa babwira Yesu, aramubwira ngo ko tureba muri ari amasaka ari mu rukungu, arambwira ngo nimumireke bikurane. Bivuze ngo mu madini harimo gukura kuru kungu ndetse n'amasaka. Ninde uzabirobanura? Rongera aravuga ngo baragosora ngo afate urukungu arushyira ukwarwo, afata inkumba zishyira ukwarwo. Aravuga ngo umugosozi naza azagosora amasaka, amasaka azayahunika ndetse imirama azayitwika. Bivuze ngo aje kugosora, umugosozi naza twese tugiye kubimenya, usibye ko yatangiye no kuza. Nawe ubundi muri ibintu byo birakaze kandi birakomeye, abantu benshi bagiye kwibaza izina ryo bifuze gupfa batakibonye urupfu. Cyampa Imana ngo abantu bamenye Imana, bamenye ubutumwa bwiza ndetse n'ababuvuga, bamenye ukuri, kuko bikwiriye ko ukuri kukubatura kukagukura mu bibi. Jambo ry'Imana karindwi yavuze ngo iki? Ngo barumirwa bose baratangara bati mbese abo bose bavuga isi abanyagariraya, none se ni iki gitumye twese tubumva bavuga indimi ziwacu zakavukire? Ni ukuvuga ngo Mwuka Wera yaje ahindura abantu muri Kristo. Mwuka Wera niwe buhungiro, Mwuka Wera n'umufasha, Mwuka Wera n'umuriro. Umuntu ageze maramutwika icyara amadayimoni kigashya. Niyo mpamvu umuntu wese uyoborwa n'Umwuka Wera kenshi cyane atazakora uko abantu bashaka, ahubwo uwo muntu azakora uko Imana ishaka. Niyo mpamvu abantu bari kuyoborwa na Mwuka, Mwuka Wera iyo yakuyoboye akuyobora inzira. Bantu bari kuyoboka amadini aho kuyoboka Kristo, bantu bari kuyoboka bambuza aho kuyoboka Kristo. Urazana amagambo y'Imana yo guhumuriza abantu no kubakura mu bibi, aho kugira ngo abantu bave mu bibi bagasubira mu bibi byabo. Bafite imbaraga z'ikuzimu cyane ko bafite umwijima ubayoboye. Ntabwo ushobora kuba uri umunywanzoga ngo ubwirize umuntu ave mu nzoga, ntabwo waba uri umusambanyi ngo ubwirize abantu kuva mu busambanyi, ntabwo waba uri umurozi ngo ubwirize abantu bave mu burozi, ahubwo uzagumiza ubayobore kujya mu bibi. Ntabwo waba ujya mu bapfumu ngo ubwirize abantu ko icyaha cy'ubupfumu cyo kujya mu bapfumu ari kibi. Ntabwo waba unywa imiti y'ikinyarwanda ngo ubwire abantu ko kunywa imiti y'ikinyarwanda ari icyaha. Nta n'ubwo uzaba uri igisambo ngo ubwire abantu kureka ibisambo, ahubwo nawe uzaba nko muri uyu nguyu wavuze ngo ugenda ngo utange 300,000 ngo nibirangiza ngo tuguhindure, ngo tuguhindure. Kubera iki? Ni inda nyine ngubwo ngo aba n'abavuga butumwa dufite. Noneho dusomye 12 yavuze ngo iki, cyangwa dusome 14 ngo kandi n'abakerenti dusome 14 avuze ngo bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati basinze ira. Nukwa ngo abo bose bumva ibyo tuvuga bakunda kutwita ibisambo ndetse n'abambuzi n'abicanyi ndetse n'abasinzi, kuko iyo wasindiye muri Kristo kenshi ukunda gutandukana n'umwuka w'ikuzimu, kuko akenshi abantu nibahita bumva ibyawe ndetse abo bose bazarwanya ubutumwa uvuga
bazagenda baburwanya, bazagusebya, bazakwita amazina, na Yesu bamwiseye Belizebuli, bamwise umutware w'abadayimoni. Yesu arababwira ngo se Satani yabasha gusenya ubwami bwakwirwanya. Ese Satani yakwirukana undi Satani? Ndagira ngo mbabwire ngo keretse uyu munsi arizo fire, ngo ni za fire ni ibiki? Ni ukuvuga ngo ibyo byose bishobora kugaragaza. Yesu baramubaza batese ko bose bazaza bavuga ngo izina rya Yesu, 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 tuzamenya kukura rukuri. Aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera cyangwa si imbuto zabo. Dusoza 14 avuse ngo ariko Petero ahagararana nabo 11 ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'Yudaya n'abatuye i Yerusalemu mwese mwe ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye. Abantu basinze nk'uko mwibwira kuko ubu ari isaya ya gatatu y'umunsi, ahubwo ibyo mubireba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli ngo Imana iravuze iti uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe banyu bazarota. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze abangaba ababwiza ukuri, ababwira uko byanditswe mu minsi y'imperuka, ngo abasore banyu bazarekwa, abakambwe barimo bazarota, abakobwa banyu bazahanura. Ndagira ngo mbabwire ngo igihe kiriho cy'ubuhanuzi, ahubwo ikibazo ni abagiye bavangira ubutumwa bwiza, bavangira Kristo, bavangira impano z'Imana. Abo bose batumye abantu bayobera mu byakozwe n'abantu, aho gusoma ibyakozwe n'intumwa ngo tumenye umunsi wa Pentekote, tumenye kuzuzwa, tumenye guhanura, tumenye ikiza cyo guhanurirwa, tumenye igihe cy'ubutambyi n'igihe cyo gusenga. Abatambyi nibo barimo basenya ubwami bw'Imana, abiyita abapasiteri nibo bari gusenya intore z'Imana, abiyita abashumba nibo bari gusenya umurimo w'Imana, barawusenyesha ingo zabo n'ibyaha byabo. Bantu bari gushyingirwa inshuro ijana, bantu bari kugendera mu mwuka w'umubi w'ubusambanyi, bantu bari kugendera mu myuka mibi yo gushuka abakristo kuba baba ntibindeba. Niyo mpamvu Pentekote itakibaho. Nigeze kubivuga abantu barampinga, kuko Pentekote idugurira gukizwa no kwezwa no kukura ibibi tufite mu mitima yacu, tugahindura abakristo kuba kuri Kristo, tukabereka Kristo kugira ngo abayobore, kuko ari we wasize intama 99 ngo ajya gushaka imwe yazimiye. Nta rukundo ruri mu madini, nta rukundo ruri mu matorero, nta rukundo ruri mu mbega abantu bamaze gupfa, barapfuye mu mwuka, abantu bari kugenda ari intumbi, abantu bari kugenda ari imibiri gusa, mwuka wera yarapfuye, abantu benshi bapfushije umwana, n'uyu mwana yarapfuye, bameze nka imwe yamaze gupfusha umwana ijya gutwara uwo mwana mubyeyi muzima. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu bamaze kuba abantu b'indeba, babaye ibyigenge, babaye abanzi, babaye abagome, bitewe n'uko umwuka wera batukorera mugamo w'impuhwe w'imbabazi wamaze kubahunga. Bivuze ngo barimo baragendera mwuka mubi, barimo baragendera mu byaha bikomeye. Aya magambo ni amagambo akomeye, mwarimo kwe guhindukirira Yesu, Yesu akaba ubuhungiro bwanyu kandi akaba umufasha ubasha kubategurira ejo hazaza, kuko Imana yigiye kutwara abageni, iranakomeje nk'uko rero yagiye n'abandi baramukurikiye. Imfuzo zibaye nyinshi, abantu benshi bagiye guhinda imishyitsi, abantu bazihana bidagishobotse ko bihana. La wistala weza la fuwala manda some posti wala festai, abantu benshi bagiye kwifuza gukizwa bitagishobotse, abantu bagiye kugarukira Imana bitagishobotse, abantu bagiye kurekura ibyaha bitagishobotse.
bishobotse andagira ngo ngire ngo arufite igihe kimbabazi gitoya kugira ngo ngere uhindukire Kristo wongere ukorera Imana bikiri uno munsi kuko igihe kiraguhindukanye kandi abantu benshi bagiye guhura n'ikibazo iki kibazo uzahura nacyo ndetse n'abantu benshi bazabimenya abantu benshi Imana igiye kukuruka nk'uko yarutse Sodomu ni Gomora abantu benshi bagiye gukabya gukora ibya ndetse ni kumukwe n'Imana iri kweza umugeni ndagira ngo mbabwire ngo abantu benshi bagiye kumenya Imana bagiye kumenya Imana ibabaza bamenya Imana y'inyembabazi ariko benshi bagiye kuyibona ari igiye kukubita ibabaye ndetse abantu benshi bagiye guhindurirwa abantu benshi bagiye guhindurirwa agakiza abantu baraguraniwe abantu bahawe umwuka w'ibyago abantu bahawe umwuka w'ibyaha abantu bahawe umwuka w'ubugome abantu bahawe umwuka wo kugambanirwa ndetse no gusubizwa inyuma ndagira ngo babwire ngo amateka kura abantu mu byaha yabavuye abantu bagifite ubuhamya bwo gutuvuga Yesu ahubwo barimo baravuga Yesu wapfuye barimo baravuga Yesu wa wundi winda baravuga Yesu wibi utanga amazu ya maetaje baravuga ama Yesu watanze imitsima ntabwo bavuga Yesu ushobora no kukwima umutsima bitewe n'ikigeragezo urimo wari ukwiye guhindukira muri Kristo Mwami Yesu akaguhindura icyaremwe gishya kongera bya kera bikibagirana ukagira amateka y'agakiza ukabwiriza agakiza keza k'Imana langostala wisiri binifies de zolebrai mani kongera ikaguhindukirira amateka yawe agahinduka byago bikarangira mani ikagira neza ubwoko bwayo kuko abantu benshi bahindutse abakene bagiye guhinduka basabirize mani antumye irambwira ngo abantu bagiye gusabiriza mugiye kwifuza gusaba bo mwimye mugiye gusubira mu mazu masuya nyamwami bizu byinshi birahiremye bintu byinshi bigiye guhindagurika amazu menshi amabotike menshi arahiye abantu benshi bagiye kubu amaduka barayabuze bayaburiye muri byinshi ndajya ngo babwire ngo abantu muhindure uburyo musenga ibyabashukaga Imana ibivanyeho byajyaga bisuka abantu yewe Imana itanze umuriro abantu benshi bagiye kubura abantu babatakira kubera yuko abantu bayobeye mu bidini bayobeye mu bintu bidafite umumaro cyakora bazabwirwa imigisha n'abashumba n'abapiasteri biyimitse ariko ntago ayo mahoro arikaje ahubwo abenshi bari batunze amahuri agiye kumenagurika boze nayo mpamvu umuntu kubaye mwishe mu bantu abantu benshi bagiye kumenya neza ku mwuka w'ibinyoma urangiye ahubwo ibi byose mushukwa nabyo bihindutse umuyonga mubireba ndagira ngo mbabwire ngo nimuhindukirire Imana abantu mwongere musenga Imana bundi bushya kuko amateka ahindutse amagambo abantu benshi bagiye guhinduka amagambo abantu bahindutse ibisebo ku bantu abantu bahindutse umubabaro ku bantu abantu benshi bahindutse igitutsi ndagira ngo mbwire ngo hindukirire Imana Imana yakunumye ngo hindura se ni manga zanawe sirigo dere yato savuwari amansi wirigre hindukirira Imana ukorera Imana bikiri uyu munsi kuko ejo sahawe ejo nahundi ejo naho umuntu ejo naho abantu ejo naho abantu bakoreye Imana neza bagiye kumenya Imana nyakuri bakorera niyo basenga inyakuri reka dusenga Imana nakwingingiraga kugira ngo uhindukirire muri Kristo Mwami Yesu akugira icyaremwe gishya wongere uve mu kidini ukorera Imana bitabaye ibyo nawe ibyo mwirwa muvuga ngo ka ngo aka ntabwo Yesu areba ku myambaro n'ingano n'indeshyo ahubwo icyo areba n'ubutumwa bwiza naho ibyo mwirwa mwigira byo manije kubihanagura namwe mwiyogoshesheje amanwa wagira ngo naye amasekurume manije kuyogosha Mani za yogosha mafavure mwashyizeho yo kubeshya beshya y'ubusambanyi bukomeye manije kogosha yo mafavore abantu bishyizeho manije kogosha izo direde izo mayo madirede murara musutse mwabagore mana ndetse n'abandi manije kubyogosha mani itanze urwembe rushya rwo kugira ngo ibogoshe abantu yaba mwari muhinduye abantu bambaye ubupataro bumeze nk'aho bakuye uru manije kubikuraho mani yambwe ngo ubuyobe mwayobereje bwoko bw'Imana manije guhora inzigo abantu benshi bazababazwa abantu benshi bazarira abantu benshi bazaganya abantu benshi bahuye n'ikibazo abantu barambaye ubusa mu nsengero abantu barimo baragenda nk'amadayimoni baragenda nka za mayibobo mu nsengero baragendera mwuka w'umayibobo abantu n'abasitari ngo bibuba amayibobo ariko icyaguhagakiza kugira ngo uhindukirire Imana ve mu mwuka w'urupfu uze mu mwuka w'ubuzima n'ubugingo
ubugingo mwami Yesu aguhindura guhindura amateka kandi aguhindurira inzira wongera ugira imbaraga mu bundi buryo mani kugire neza naho ubundi abantu babaye amasarigoma n'amasekurume abantu babaye amasekurume baragenda nk'ubuhene bwo muki marari yarabishe baragenda bambaye ubusa abantu barimo baragenda muhanda nk'abasaza abantu barasaze barimo bararara mu nzira basaze n'abasazi abantu basazi burabishe bukene burabishe inzara zirabishe abantu barimo baragenda mwuka wa zambaraya abantu barimo baragenda mwuka butinganye ariko ibyo byose imanije kubishyiraho iherezo niko yantumye Imana yambwiye ngo igiye gukuraho umwuka w'ubusarigoma imanije kugendana n'abera imanije gukorana n'abera kandi abera imanije kubahumuriza humurije imitima myinshi yari yarasenyutse mwanya amasengesho wa mugifite umwuka wo gusenga imanije kubashingira ibendera niko Imana ivuze imanije kubasingira ibendera kandi Uwiteka Imana atanze agakiza nyako mu bantu bemereye Imana nyakuri ndetse ibyo bigirwa Imana mwimitsi imanije kubirimbagura bibaye nk'ibyo kwatera Imana itanze Aburahamu kubirimbagura Imana ishimwe cyane basore voire nimako isiri bini fine Shalosi bikote libere faswari greda Imani shimwe banu dufite amarira kurira abantu bariritore abantu bariritore bongere barire Imani she guhindura ibintu bishya kandi abantu beshi bazabimenya abantu beshi bazabimenya na Pantekoti kinyoma yo Imani irayirangije Mwami Imana ndagushimiye uruwiteka niryo zina rya bakwizera n'abakukorera abagukorera byukuri nibo wongeye gusubiza umwuka wo gusenga mwe wongeye gusubiza umwuka wo guhanura La soribi ene wita weza kota la ba ifole zinimi wando sikoni manda se kota la ba fwala desigre aba kubeshe agachisa abobosu wakuye munzira uje gutanga ubuzima mwuka ubuzima tanzu mwuka ubashu mwuka ugutisi nguaru mwuka mngisa muzira nenge wanje ye kusubi sababu anibihe ndetse no gusenga byukuri ndagushimiye rero kukuri wako ye bwoko bwa kandi uje gutanga imbaraga Shimwa kuko uri igitare cy'isungwa n'amahanga abagukora bose bagire neza kandi ntama zawe zongeye kugukorera urakoze by'ibikore by'iringiro bidakoze isoni abakwizera ngo mfashe nanjye umpe imbaraga kugira ngo tukuvugire abo bose bakurikira iki kiganiro wemeye kugikurikira umuhe imbaraga mushoboze muri byose ndagushimiye bikore bisabye mu izina rya Yesu Kristo